Papa ahita afata umuhoro aramutema. Maze njye narahageze, ahita nabanje areba Kijuri, maze abona gutema mama, maze afata umutwe ahita atema. Umutwe awushyira mu ndobo. Mwaramutse, murakoze kuba mumpaye mikoro ngo mbabwiye ubuhamya. Njye nabonye mama bundi byatangiye tantine bari mu nzu bari kuganira, maze mama atuma akantu tantine ngo babe bari kunywa. Tantine aragendera akazana, baranywa, zigera isaha zigera saa 6, maze papa barakomanza araje arinjira, yari afite n'agafunguzo nyine ko ku gipangu, maze araza arababwira ngo ati ngo na n'iyi saha ntabwo mwari mwaryama. Maze Jeanne ababwiye mama ngo ati ngo dufunge tujye kuryama, ngo adakomeza kudutera amagambo menshi. Maze barafunga bajya kuryama. Bigeze aho ngaho papa sinzi ikintu yabwiye mama, maze papa aranamubwira ngo ati ngo fungura nirye igifenesi. Arinjira arakirya atangira no kugikata, njye mba ndakoroye, nakoroye kabiri, maze aba aranyumvisha ahita ambwira ngo ati ngo nso ngwino nguhe ku gifenesi. Maze ndaza arakimpa, akazambwira utugambo ngo ati ngo ngiye kugenda, ngo kandi ntabwo muzongera kumbona. Njye akazamvuga ngo ati ngo hoya, ngo papa hoya, ngo ntugende. Maze araza tujya kuryama. Yaraje nyine mu buriri bisanzwe, yazaga akaryama mu cyumba cyanjye ari kunganiriza, yabona atsinziriye akagenda. Noneho araza arambaza ati ufite abavandimwe bangahe? Ndamubwira ngo ati ngo mfite abavandimwe bane, ngo inde nanjye. Ndamubwira ngo ati ngo harimo Anje, njyewe, Kivaju na Curi. Arambwira ngo ceceka wa gicucu, ngo ufite abavandimwe bane harimo Kibacu, Juri, wowe na Burayani. Arambwira ngo ati suzi Burayani? Maze mama araza, yaravuye kuganira na ba Kibacu, araza agiye kuryama, maze batangira gutongana kuri Anje. Njye nakadumva kuko njye ntabwo nari nasinzira neza, bakazaba batongana nakabyumva, ariko nakabibora kuko nari nzi ko bitagera kuri urwo rwego wenda rwo gufata umugore. Maze papa yari afite igicupa mu ntoki cya rikeri ari kunywa, noneho mama baramubwiye ngo ati ngo erega ngo humura byararangiye, umwana sinamufuhanye aho ngaho hasi. Papa aramubwira ati ngo nyine mbwira uriya mwana afite uwuhe muryango, umuryango we ni uwuhe? Maze mama akaza ahora amubwira ngo hoya hoya, akazahora anamubwira ngo ati ngo yarapfuye papa. Maze papa akingura akarefita igicupa yari afite mu bazoka, amukubita mu mutwe, akamukubita mu mutwe, kubera hari amavide aho ngaho hafi, nayo nyine tantine na mama bari barimo barinywera bari gusangira bavuga. Maze byose yabibona akazaza amukubita ikintu cyose abonye akakubita mu mutwe. Maze njyewe njye kubatabara, buri icyo nkora telefone ya mama niba yari yo yikubise hasi, hari telefone papa yari yasize telefone yiwe mu buriri bwanjye. Maze nimba ari iya mama yankuye imbere ihita nyifata, iyo nari mbonye itanaga mu buriri, nukanga ngiye gutabaza nambaye n'ibirenge, ntabwo nari kugenda mvuga ngo ndambara inkweto kandi wenda nari gusanga byarangiye. Ndirukanka ndagenda ndatabaza. Abantu natabaje bwa mbere ni abahungu babiri baryamaga ruguru, ndongera ndazamuka njya gutabaza ba mama bamushaniye, maze njya gutabaza na Nuza na Jane w'umupangaye uriya, maze baraza. Maze njyewe nahise nguma aho ruguru ndimo ndahagira, nsubiyeyo nsanga birarangiye. Papa noneho aratangira aravuga nyine papa yabanje kumukatanga kubera mama yagiraga intege, mama yari yamwihoreye kubera atari azi ko byagera kuri urwo rwego, mama yamurushaga imbaraga. Yarabanje nyine atema aha ngaha kugira ngo amuce intege, maze yumva Kibaju, maze Kijura yarabwira ngo papa ntumwice, papa ntumwice, maze Kijure maze abwira ngo Kiba ngo muranga abana banjye ngiye kubapfira, maze ahita afata papa ahita afata umuhoro aramutema. Maze njye narahageze yaranabanje areba Kijuri maze abona gutema mama, maze afata umutwe ahita atema. Umutwe awushyira mu ndobo.